但是我今 None se Simoni, sinakubwiye ngo nzategereza? 一天平时节目，我们 Rwose nzategereza, nta kibazo, ni hahandi nzagutegereza, nta kibazo. We niba wumva bitari gucamo, bitari gushoboka ubu ngubu, ugenda, ariko nzagutegereza. I'm sorry. Nibyanga mbese uzongera ungarukire. I'm sorry, Jerry. Genzi. Talagang gusto mo nang tapusin to ngayon. Ubu rero niba ugira ngo ibingibi tubirangize, nta kibazo. Pero Simon, hindi mo ako mapipigilan na mahalin. Ariko ni handi Simoni, ntabwo uzigera urekera uhagarika ko umpagarika umbuza kugukunda. Ngewe nzakomeza ngukunde. Mamahal, di ba? Ibyo nibyo bita urukundo. Siyempre. Ninjye nzakomeza ngukunde nubwo urukundo nzaguha utazarunsubiza. Nibyo bita urukundo. Umuntu yakunda ahandi ukamubwira uti genda, njye nzakomeza ngukunde, ariko agakora ikimushimishije gusa. Wibuke basi nzahore ndi ku murongo wa mbere, nufungura umutima ntuzagire undi muntu ukunda utari njyewe.